Kubunusura sura sura Google way hey, www.javistv.xyz Uke shoku bunu wigwa kwa ya shoku bunu wigwa kwa urikunge na wacho kaba nguza ni ye aba soba nusi baka seji ni bida grits hey G Rocky Sinia Wigwa kwa ni www.javistv.xyz Ugesho kubunu Ti wajo Yes, reka tubasuze kandi tubifurize kugubwa neza mu mwese mufata umwanya mukagenda mubana natwe muri gahunda z'amakuru atandukanye amakuru bari kugenda avugwa mu myidagaduro yo mu Rwanda mu Burundi ndetse no ku isi hose tubagezaho n'andi makuru atandukanye abari kugenda cicikana ndetse navugwa ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye ngusabe niba ari ubwambere dukurikiye urebe munsi ya video kandi kuri buti tukura ukore subscribe maze uyongere mu muryango mugari w'abana natwe muri gahunda z'amakuru ndetse n'ibindi biganiro tugenda tubagezaho amahoro y'Imana n'imigisha bikomeze bibane namwe hari kuri uyu wa gatandatu ku itariki ya kane z'ukwezi kwa 12 umwaka w'2021 nibwo mu mujyi wa Kigali muri Kigali Arena habereye igitaramo cya Koffi Olomide ni igitaramo cyari gitegerejwe na benshi ni igitaramo cyatangiye kuvugwa mu ntangiriro z'ukwezi kwa 11 umwaka w'2021 gusa habonetse umubare munini w'abantu benshi ibi bari bashaka iki gitaramo ndetse hakaba haranabonetse umubare w'abantu batari bakeya bahagurutse bakarwanya iki gitaramo gusa bikaba byaje kurangira kibaye kuri uyu wa gatandatu ku itariki ya kane z'ukwezi kwa 12 umwaka w'2021 tugiye kugaruka kuri byinshi byaranze iki gitaramo ushobora kuba utaramenye ndetse nawe witabiriye iki gitaramo ushobora kuba utayiritayo cyangwa se utarabonye nibyo tugiye kugaruka mu buryo burambuye tugende tubabwira uko cyatangiye kuva ku munota wa mbere kugera gisojwe aho cyasojwe hafi saa 5 dore ko umuricyo wa nyuma wavugijwe ahagana saa 4 n'iminota 59 n'icyenda rero akaba ari Koffi Olomide akaba yongeye kwerekana ko ari umuhanzi w'igihangange kandi ukundwa n'ingeri zose nk'uko bizagaragaye mu gitaramo yakoreye mu mujyi wa Kigali kuri uyu wa gatandatu ku itariki ya kane z'ukwezi kwa 12 umwaka w'2021 muri Kigali Arena uyu muhanzi rero ku myaka y'65 y'amavuko aracyabasha gucinya kadiho ndetse yabishimangiye muri iki gitaramo yarategerejwemo mu Rwanda yamaze mipfa abakunzi b'umuziki wa rumba binyuze mu bihangano bye bitandukanye yaririmbye aho yagiye agaragaza ubuhanga budasanzwe kuva ku munota wa mbere kugera ku munota wa nyuma uyu muhanzi akigera ku rubyiniro yakiranwa urugwiro abantu bose barabyina rero akaba ari igitaramo cyatangiye ndetse kigenda gisozwa mu byishimo bidasanzwe iki gitaramo rero cyatangiye kuvugwa mu ntangiriro z'ukwezi k'Ugushyingo kuva rero amateka y'uyu muhanzi yatangira kugenda agarukwaho byatewe rero nuko iki gitaramo cyari gitangiye kugenda kivugwa maze rero bamwe basaba ko iki gitaramo cyasubikwa abandi bakavuga ko kidakwiye abandi bakavuga ko ibyo yakoze cyangwa se ibikorwa byakunze kumugaragaraho byo guhotera abagore agomba rero kubiryozwa bityo iki gitaramo cye ntikibe gusa rero byageze hamwe cyangwa se byagezeho bamwe mu bantu bishyira hamwe bavuga ko nikiramuka kibaye bazayoboka imihanda maze bakigaragambya kakahavu gusa rero ibi byose nta byigeze biba iki gitaramo cyabaye mu mutuzo ndetse kikaba cyagiye kigaragaramo udushya dutandukanye kubera uburyo rero cyari cyamaganwe ntabwo kigeze cyitabirwa cyane ugereranyije n'ibindi bimaze iminsi bibera muri Kigali Arena dore ko ibice byinshi by'iyi nyubako nta bantu bari babirimo no mu myanya y'icyubahiro hari harimo abantu mbarwa abari bahari
kera ariko ntibyababujije kwizirwa kuko babyinye cyane uhereye igihe King James yari ari ku rubyiniro kugera mu masaha ya saa tanu. Koffi Olomide rero n'umwe mu bahanzi bo muri Afurika umaze imyaka irenga 45 muri muzika, kuko rero nk'uko amateka bigaragaza bivugwa ko mu mwaka w'1970 yari ari mu bafashaga Papa Wemba kuririmba. Kuva icyo gihe rero ntabwo izina rye ryigeze risubira inyuma, yakoze imiziki karahava rumba ayihesha ikuzo ndetse agenda anayamamaza uhiri mu mashyamba ya Kongo ukagera iyo kure inkota masimbi mu mahanga ya kure. Agarere Remera aho iki gitaramo cyabereye, kimwe mu byo yabonaga ni imyambaro irimo ibara ry'ubururu, umutuku n'umuhondo, amabara agaragara mu ibendera rya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ahagana saa 12 z'umugoroba nibwo abantu bari batangiye kwinjira. Mbere yaho rero wasangaga ari urusorongo binjira umwe ku wundi ari bake cyane, gusa rero byaje kugera mu masaha ya saa moya abantu bamaze kuba benshi ndetse abantu bagenda bagaragaza ko bitabiriye iki gitaramo ku bwinshi. Ahagana saa yine n'iminota 55 akaba rero aribwo Koffi Olomide yavuye ku rubyiniro nyuma y'isaha asusurutsa abakunzi ba rumba n'umuziki we muri rusange. Yaririmbye indirimbo ze nyinshi yaba izo mu bihe bya kera n'iza vuba, ndetse arangije avuga ati murakoze Kigali ndabakunda. Hari hashize imyaka 4 Koffi Olomide ataramiye mu Rwanda, kuko rero yaherukaga mu gitaramo cyabaye ku itariki ya 31 z'ukwezi k'Ukuboza mu mwaka w'2016. Icyo gihe rero ni igitaramo habereye muri Kigali Convention Center kitabirwa n'abatari bake. Iki gitaramo yagihuriyemo n'abahanzi batandukanye bari bakomeye cyane mu Rwanda, akaba ari abahanzi barimo Christopher Muneza, Dream Boys, Icari na Nina. Nicyo rero yakoze, akaba ari igitaramo icyo gihe rero kitabiriwe n'abantu benshi cyane. Irero iki yakoze uyu munsi rero mu bigaragarira amaso nuko abakunzi b'umuziki w'uyu musaza bari bamukumbuye cyane, nubwo iki gitaramo kiti itabiriwe na benshi. Koffi Olomide rero nyuma y'indirimbo ye ya mbere yavuze ko yishimiye gutaramira mu Rwanda, agereranya nka paradizo. Akaba yasabye abari bitabiriye iki gitaramo kumufasha gushimira Perezida Paul Kagame ku byo amaze kugeza ku Rwanda. Yakomeje avuga ko yifuza ko igihugu cye cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'u Rwanda bikomeza kubana neza mu mahoro. Ati ni ngombwa ko ibihugu byacu bibaho mu mahoro. Akaba ari ijambo rya Koffi Olomide yavugiye muri iki gitaramo cyabereye muri Kigali Arena. Ni rero akaba ari igitaramo byagiye bigaragara ko cyishimiwe ndetse cyagiye kinitabirwa n'abakunda ndetse bihebeye umuziki w'uyu mugabo Koffi Olomide, umwe rero mu banyamwuga ndetse mu bantu bagiye bagaragaza ko umuziki wamuhiriye, dore ko kugeza ubu ngubu n'umwe mu bakungu Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ifite, dore ko afite amazu atandukanye yaba ku mugabane w'Uburayi ndetse n'ahandi hatandukanye ku isi. Noneho bikaba akarusho mu gihugu avukamo aho afite imitungo ihambaye y'agaciro cyane. Akaba rero ari igitaramo cye cyabaye kuri uyu wa gatandatu ku itariki ya 4 z'ukwezi kwa 12 umwaka w'2021. Igitaramo cyavuzweho mu magambo atandukanye, bamwe bakavuga ko kigomba gusubikwa, abandi bakavuga ko kigomba kuba, bikaba byarangiye kibaye ndetse uyu Koffi Olomide agaha ibyishimo abanyarwanda. Ngayo nguko rero ibi ni byaranze igitaramo cya Koffi Olomide yakoreye muri Kigali Arena kuri uyu wa gatandatu ku itariki ya 4 z'ukwezi kwa 12 umwaka w'2021. Inarimwe ndagushimira cyane rero, niba ari ubwa mbere dukurikiye munsi ya video kandi kuri buti itukura ukore subscribe maze wiyongere mu muryango mugari w'ababana natwe muri gahunda z'amakuru atandukanye, amakuru bari kuvugwa mu myidagaduro yo mu Rwanda, mu Burundi ndetse no ku isi hose. Amahoro y'Imana n'imigisha bibane namwe, turabakunda cyane.